Bizimana Swaibu wari uri mu murenge wa Mageragere mu kagari ka Nyaruyenzi aho isambu yabo yari iri dore ko banahoreraga amatungo atandukanye gusa mama we ndetse n'abandi bo mu muryango we bakaba batuye mu murenge wa Nyarugenge mu kagari ka Biryogo. Uyu mugabo avuga ko mu masaha y'ijoro yumvise ihene zihebeba bakabyutsa umukozi babanaga witaga kuri aya matungo ngo ajye kureba ikiri gutuma zihebeba gusa ngo uyu Semuhanda akamuhakanira akamubwira nabi bityo uyu mugabo agahitamo ngo gusohoka canye turoshi ngo ajye kureba icyaba kiri gutuma izo hene zihebeba ngo yegeye imbere gato ahita abona umugabo witwa Muhizi akaba umuyobozi w'umudugudu wa Gikuyu ngo agahitamo kubita ikintu mu mutwe we ubundi umutwe ugahita ujanjagurika nk'uko mubibona ku mashusho. Uyu mugabo asobanura ibibazo yahuye nabyo. Itariki 15 z'ukwezi kwa munani nari ndi mu rugo ndyamye sinamenya amasaha nari ndyamiyeho ariko namaze kureba ko inzu yose ifunze nagiye kumva numva ihene zirahehebye kubera ko nabanaga n'umukozi witwa Semuhanda tuta Semuhanda ati tumva ihene zihebeba ndagira ngo tubyuke turebe ikihene zibaye anyiyamishire eshatu avuga ati ndakwiyamye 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 gatatu kose fata telefone nari mfite yitwa Gatoroshi fata njya kumurika n'amatara bari bayakubye ninjira ihene zarara kasari ihene zari zarabyaye icyo nyimara kwinjira nyumara kumurika muri ku muntu witwa Muhizi nyimara kufuka Muhizi abankubise ikintu natazi nikubita hasi cyakurikiyeho simbizi. Akandi avuga ko byaje kumusigira ubumuga bwa 90% nk'uko impapuro zo kwa muganga zibigaragaza bityo akanagaragaza icyifuzo cye. Ingaruka ni uguhora nakinakwimarira nakinakwigezaho kandi ikindi nuko nahabwa ubutabera nagahabwa n'indishi y'ibyo nakorewe. Ku ruhande rw'umubyeyi we Mukamuranga Mariamu avuga ko yegereye urwego rw'ubugenzacyaha RIB rukorera muri Rwezamenyo gusa bagakomeza kugenda bamusiragiza. Avuga ko amakuru yaje gutangwa n'umuhungu we avuga ko Muhizi ari we wamukubise ikintu mu mutwe ngo baje kuyakuramo. Aya makuru akaba ari amwe mu yo bahishe ngo nibayagaragarize ubushinjacyaha nk'uko uyu mubyeyi yabisobanura. Twegereye RIB ya Mageragere ubwo Mageragere tugiye tubabwira ikibazo cy'umwana uko cyagenze. RIB iradusiragiza itwohereza hariya muri Rwezamenyo. Tugeze Rwezamenyo naho nuko twagenze inshuro nyinshi badusiragiza tujya ku cyicaro gikuru cya Kimihurura. Tugeze ku cyicaro cya Kimihurura nabo tuhagenda iminsi kugeza n'uyu munsi umwana ntabwo yari yabona ubutabera. Ubwo RIB byageze byagiye kumushinjacyaha tugiye kumushinja baduha inomero zo kujya kumushinjacyaha. Umushinjacyaha yaradusomeye adusomeye dusanga amakuru banditse atariyo dusanga Muhizi ntibamushyizemo bashyizemo wa wundi bari bafunze kandi nabwo baramufunguye Semuhanda bari bamufunguye ariko ntabwo bamushyizemo kandi twa twamuvuze Muhizi. Turifuza ubutabera n'indishyi y'akabaro y'umwana ibintu bamukoreye rwose kuko natanze amafaranga menshi yarinze yashizeho. Ku ruhande rw'uyu mugabo witwa Muhizi akaba n'umuyobozi w'uyu mudugudu wa Gikuyu uvuga ko ari we wakubise inyundo mu mutwe uyu muturage Swaibu ku murongo wa telefone yavuze ko ibibazo bafitanye ari iby'amakimbirane. Inzira zo kwa kubura ngo usamba ntaburaho nguhire muzi ntahaza kubika imitwe noneho rero ikibazo ngiye mbona bisigaye bingora kubisobanura jyewe maze kwitaba muri RIB Mageragere inshuro ebyiri kitabye kuri RIB Hedikota inshuro imwe nahita nibaza nageze ubwo mbwira abagenzacyaha ndavuga ariko nicyo kibazo cyabaye bituma mpora nzenguruka ahangaha uko bwije n'uko bukeye mwamfunze. Ndi umuyobozi uhagarariye abaturage mpagarariye urwego ikindi ntabwo nimuka ntabwo ngenda yego icyazo uriya mugore afite amaze kundega ibintu bigeze muri bitatu mu gihe gitandukanye. Bwa mbere yandegaga ko ntatabaye urugo rwe ngaragaza irangamuntu ye yanyoherereje 7:45 kuri WhatsApp kugira ngo dutabarize kugira nawe amaze agere kwa muganga
byose bibaza ariko nkavuga ngo kunka urugo narutabaye ibintu wimbaza ngo bigende bite. BTN TV yifuje kuvugisha urwego rw'ubugenza cyaribu gusa n'ibyadukundira ko byagenze ubwo twifuzaga kuvugisha umunyamabanga cingo bikorwa mu murenge wa Mageragere nabyo n'ibyadukundira bo muri uyu muryango bakavuga ko n'uyu se muhanda wabanaga n'uyu Swaibu mu nzu nawe ngo yaje kurekurwa bityo akaba ariho bahera basaba ko bahabwa ubutabera gusa mu gihe ubuyobozi buzagira icyo butangaza kuri iki kibazo iyi nkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru ya chata ngende Jeremy iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Amakimbirane ari hagati ya Nyiransengimana Teresa ndetse na Mukajambo Vestine aba bombe batuye mu murenge wa Kacyiru akagari ka Kamatamo mu mudugudu w'Itetero. Aya makimbirane akomoka ku manza z'ubutaka baje kugirana gusuye umubyeyi Teresa kuva mu bunzi bakagari kuzamuka kugera ku mujyi wa Kigali ngo yaje gutsinda uyu Vestina. Gusa uyu Vestine yaje kongera arajurira amakimbirane atangira ubwo hagati y'aba bombe. Kibazo cha Mukajambo Vestina ahora ntera ashaka kunyicira mu rugo hari nubundi yaje nabwo mvuzindura abaturage barahurura nubu nabwo noneho dufitanye urubanza na mutsinzemo mu nzego zose arangije ajya kujuririra urukiko kuko muramukazi we ari hakorera umugore w'uwo mugabo tuburana niho akorera umucamanza mu rugo rukiko bagiye kujuririramo. Nyuma none ubu ngubu urubanza yarushyize muri 2025 mu kwezi kwa kane ku itariki enye kugira ngo babone uko bazimanganye ibimenyetso. None arimo arazana amazi yose akusanyije mu rugo akamena muri fondasiyo y'inzu yanjye. Inzu ikaninda amazi. Arashaka kuyigusha kuko hari n'ubundi yayigushije abunzi nabo baraza bamusibisha umuyoboro yari yayoboye. N'ubundi yongera arabikora hari hari umuyoboro yayoboye n'ubundi urimo kumanura amazi akajya mu nzu. Nibindi urabyirebera ibishingwe arimo kuzana kumenaho. Akomeza avuga ko ngo bagerageza kumutega ngo babe bamuhohotera ngo ariko Imana igakinga ukuboko. Mo kumfatanya mu mudugudu ngo barashaka kunyica bantangirira hari haruguru nabibona yuko bantangiriye ngakati yindi nzira. Nkaba nishinganisha kuko Mukajambo na Fiete barahiye yuko bazanyica. Ikindi kandi iki kibazo yakigejeje ku nzego zibanze gusa nibagira ikintu na kimwe bamufasha. Ibi byose nkubwiye nahamagaye umutekano mpamagara mudugudu bose ndabibabwira. Ejo mpamagaye Gitifu arambwira ngo ari muri konji. Mbona mbangamiwe kuko ansanga no mu rugo agashaka kwankubitira kubera ko mba mu rugo genyine. Ikibazo kimaze igihe kirekire. Nabanje kwihangana ngira ngo bizashira. Ariko ntago byigeze byihangana. Ibyo byose uko abikora mpamagara abaturanye nkabibereka. Ntago mbyihererana. Rero noneho nibi byuma yashyizeho nta buyobozi bwa bimwemereye. Ibi byuma nabyo azagasukaho amazi akama urabona ko iya fondasiyo yanayishenye. Ndashaka kugira ngo mu nkorere ubuvugizi. Umurenge uhaguruke baze ibi byuma babikureho kuko nta burenganzira bigeze bamuha. Arimo arasukamo amazi akareka akinjira mu nzu yanjye. Umunyamakuru yasabye kuvugisha uyu mubyeyi witwa Mukanyambo Vestina ari nawe ushyirwa mu majwi kuba ashaka guhohotera uyu muturage gusa tubwira ko ntacyo na kimwe ashobora kudutangariza. Ku murongo wa telefone niyo nsaba Francoise ni umunyamabanga nshingwa bikorwa w'akagari ka Kamatamu yatubwiye ko ikibazo cy'aba baturage ngo yakimenye mu minsi yashize ariko ngo baje kugiha umurongo bityo aya makimbirane yongeye kuvuka hagati y'aba bombi ngo yarataramenya. Ikindi kandi ngagiye kuba yagikurikirana cyumvikana mu cyo ntabwo kwari tukizi pe kuko twanavuze yuko ubwo duheruka inshingano zabo ko ari uguhana amahoro kugeza ikibazo cyabo gikemutse nta wemenyewe kubuza undi amahoro. Ibyo bintu barabizi ubwabo twarababwiye ndetse n'inzego n'abayobozi umutekano n'abanyarwanda turababwira ngo nihagire ikibazo kiba bazabahamagaye. Abandi baturage ariko ku ruhande bavuga ko amakimbirane y'aba bombi ngo yageze ku rundi rwego ngo bityo ngo nk'ubuyobozi ngo bwagakwiye kuza bugakemura ikibazo cy'aba baturage kugira ngo hatazaborekamo impfu za hato na hato. Ishingwe bakaza bagatsindagira kuko mama ba wenyine naho ndi muntu baba ari kumwe. Kinyine twasaba kujya mu marenganurwe ngo bafite abajepe ngo bafite abacamanza ngiyo ngiyo hejuru ngo mumango nago ngazabikura. Mu Nyiransengimana Teresa yagira ngo arasakuje aba bakitwaza ngo nuko wenda ngo afite ubuvugizi mu mudugudu kandi iki kibazo cyakagombye gukemukira mu mudugudu. Ngende Jeremy iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.
Ayishakiye Jean de Dieu ni umuturage utuye mu karere ka Nyarugenge avuga ko yohereje umwana we ku ishuri aho yigaga ku kigo cya Kabusunzu kuwa gatatu w'icyumweru gishize ariko kugeza n'izisaha ngakaba yaramuburiye irengero. Ikibazo afite ni kurangisha umwana wanjye yabuze kuwa gatatu. Umwana yagiye ku ishuri ntabwo yagarutse. Umwana agiye ku ishuri ajya gukora ibizami nk'abandi dutegereza ko ataha saa sita turaheba. Turategereza kugeza saa munani saa cyenda nibwo imvura yaguye. Imvura imaze guhita noneho tujya kumushaka ku kigo aho yiga. Tuhageze batubwiye umwana ko yatashe kimwe n'abandi. Ariko umwana ntabwo twigeze kutumubona kugeza n'uyu munsi. Ubwo yabuze kuwa gatatu umwana bamwita Ayishakiye Alpha. Uyu mubyeyi yakomeza asaba ko uwabona uyu mwana yamuhamagara kuri nomero zikurikira. Tuza ko uwamubona wese ko yatumenyesha cyangwa se akamenyesha inzego zimwegereye ariko umugiraneza aramuka amubonye yaduhamagara kuri nimero ikurikira 078 12 5 3 43 cyangwa se agahamagara kuri 078 060 5 1. Uyu mwana yitwaga Ayishakiye Alpha yigaga mu mwaka wa mbere mu mashuri abanza yari afite imyaka 5 y'amavuko akaba yarabuze ngo yambaye n'iniforume yo ku ishuri uko bari bamwereje ku ishuri n'ubundi bikarangira datashye. Ngende Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.